amasezerano arahari duzanye amasezerano y'imyaka ibiri kanyo ntiwayasinye none se kuziko nayasinye urambaza iki kereka niba ushaka kuyangiza so no kuzamura karere akaba international kuko akanyombye nagaza n'ubu isiramuzi ariko turashaka ko azajya gufata flight kajya nko muri Nigeria kajya mu bihugu muri Tanzania mu bindi bihugu byitandukanye ibingibi ntabwo ari amaranga mitima na amareshya bageni arashaka kugenda muri Nigeria byanze je no mugisha gukorana n'umuntu ukuruta kanyose uri papa ntabwo nakubyaye Je mufatanga papa kuko nge ndi se wa Sylvie none se oya ntabwo nakubyaye utanzania urwa serera ntabwo nakoshije umugabo wawe niba uzi kushansha ushaka kuyango nemeze ko ndiso have a big experience for to the people on the people on the people pub on the public the on the pub gukora publicity I have a big kasi epizo niko nitwareka nezere ko bumeze neza cyane kuri ikiganiro bya Max TV wherever you are twizere ko bumeze neza nimutameze neza nkwifurije kwihangana no gukomera twice kuri Saint Paul hano hafuzamuka ujya mu mujyi hano hasa neza cyane vraiment ushobora gufatira buri kimwe cyose icyo kurya icyo kunywa kuryama kwifotoza wakoze nk'ubu kwavuga atereka ngiye kwifatira udufoto turwibutso n'ahantu heza cyane niho ngiye kuganirira na Kanyombya Kanyombyino nk'uko aho ngaho izina baryemeye yazunguje umutwe buryo biba bimaze guhura nibyo urakoze cyane bari bikoreye umunsi kubera ko uri kumwe n'umuntu usa neza uko sanitize nayisize mikuru yanyu ntabwo nayizera cyane uko biri kose reka nkubwire rero urakoze ntabwo narinzi ko tubonana kugira ngo dushe gukora ikiganiro ariko turi kumwe na mugenzi wanjye arabibwira uko biri kose ndakwibutse nkwibutse Butare mwantumiye ku kabare k'umugore wo mu Burundi muranyambura muma amafaranga make twari twavuganye amafaranga hafi niba ari 50 niba ari 50 muma 20 birangiye ikirori kigeze hagati ndabakwepa cyangwa nsanga umugabo witwa Shakur ngo ukina Michael Jackson ari akantu kagakara kamahere kereka n'ikisiga nka Michael Jackson ni kakazajya kabetinga nka Michael Kanyora turiye nda. Oya na nabakwepye kuko mwari munyambuye kuma amafaranga 20 ni Butare hanyuma siti cyanjye yarangaye. Urakoze ndakubonye nubwo uri kuri Saint Paul twese uri abakristo. Saint Paul turayikunda cyane ifite garden nziza ifite imi presentation nziza cyane. Ibintu bakwibaza igihe babitereye. Usibye ko umuntu wateye kiriya gifenesi azarinda pata kiriye. Kugikura kiratinda gukura cyane. Okay, nawe nangibye byoroshye turi kumwe kandi ndi umukobwa mwiza cyane vraiment wambaye neza usa neza ufite inzobe nziza cyane ni umugore yitwa Celine la patronne yarageze ngo ugiye kuvuga umugabo akabe uyu nguyu rero ni ukorana na The Close Up niwe uyobora The Close Up nyine kuri channel ya The Close Up icyo gihe rero umenye ko ariwe turi kumubangonga nibo bari kunkorera ikintu cya publicity bagashaka kugira ngo bankore marketing noneho nanjye nkore publicity nk'uko babonye Maxoline bakaba bayibonye bakaba bayingejejeho nkaba nasinye amasezerano na Maxoline nabo turi buze kwagira abantu benshi rero nabo bashwanyutse abenshi babayitse urondogoro ngo nabonye amafaranga menshi nayabo ko nari nabona umuntu ujya muri ministeri ngo ajye kubwira ministeri ngo wabonye akazi keza ministre basigaye baguha imbaka yabo ugomba kuma ku mafaranga abakobwa bacicira urondogoro bataye amakabutura amajipo arireka barashyira hejuru bazi ko ngeze ko ntari karutongoza njye mfite umugore dore nambaye impeta ntabwo wanshobora Serina makuru umeze neza urasa neza cyane utavuga nk'ufite umwukazi kandi ari no kunywa ni akazi kawe n'umugabo we na kazi kawe ngaho ukomeza umubaze seri yavitese ni byiza ku bantu bambonye bwa mbere nitwa Celine la patronne nkaba ndi guturuka muri The Close Up Rwanda ni kampani nini cyane imanaging ibikorwa bigiye bitandukanye by'abastari ariko uyu munsi uri present ni Kanyombya Kanyombino nk'uko wari wabivuze ya tuzakora ibikorwa byinshi byivugira abanyarwanda bazagenda babimenya yego
Kanyombya kanyombi no se kanyombi no byavuye. Byavuye muri Brazil none se. Mwe muzajya mwitwa amazina bakwite ngo nsaba Imana ninyo. Bigomba kugenda bihinduka kuko ushobora kugera Brazil kugira ngo uzabwire mu Brazil yakubwiye ngo witwa Rutabayiro. Bikamugora. Ukajya kuba vuze Rutabayiro inyo. Kuko inyo sinzi ibindi bari biki bashaka kuvuga yo prefix yo suffix. Suffix kuko ino ino. Je suis un peu plus jeune que je suis un peu plus jeune que je suis Rudahiginio. Peu plus jeune que je suis un peu plus jeune que Kandi hano rero ku Burundi naha kandi hano ngo ni ku ngufu mu Kirundi hano ngo niyo ku ngufu ufashe umuntu ngo nagufashe ku ngufu wakuza useba ukasanga rero abanyarwanda bagiye kugufunga buriya baba bagufungiye ubu ngukoze hano Serina mukoze hano nta byaniranye n'umugabo we nanga binerenye ni n'umuco nyarwanda nagufashe ku ngufu nafashe none uba barundi ntacyo bagutwara bavuze ati yamukoze hehe kukaguru ariko abanyarwanda abanyarwanda dire ndi ku ngufu banakupereka ribu hafi kiranyongereza bavuze bakizeye kanyo ejo bundi sinye cyangwa na amafaranga yakubije icyongereza kinshi bavuze icyongereza none iyo ubonye amafaranga nangwa se wari ugahaga ubinjerere uravuga ko ashimye ko amafaranga tuyabona avuye muri banki uvuga ukagira amafaranga none ibihingwa biva hasi munsi y'ubutaka nk'ibijumba amashaza utonora ibintu byose biva mu butaka none ugomba kubinjerere navuga icyongereza ko nkizi I try to understand and to speak I was a student iki nacyo ni ikigorogoro disi nubwo ari manager wanjye ariko mbona nta hafi nta kigenda uzi ko akubwira ibintu agahinduramo ibindi akavuga n'ibindi ntashobora kuvuga ikintu kimwe atavuze ikindi nubwo ko ese icyo kintu cya mbere wavuze kizakorwa ryari kugira ngo kirangire dufate ikindi wowe wafata ibintu byose icyarimwe ewa n'imana ntabwo iduhembera rimwe okay reka twinjira nawe mu kiganiro nyirizina iby'imana bimeze imana iva CHK ijya gukemura ibibazo yaba mu garage yaba mu garage kajya gukemura abazo yababuze imishahara yaba mu babuze imishahara kajya gukemura iby'abantu barwanye byaranye kajya kwiruka babuze abagore kwirukana satani ibeshye ishaka kugira ngo isesekare mu ndaya ikakemura ibibazo byinshi ntabwo ibikemura rimwe ikemura kamwe kamwe so reka twinjire mu kiganiro none nyirizina seri kubera iki mwahisemo gufata Kanyombya akaba ariwe muha amasezerano kugira ngo mukorane mukurikirane ibikorwa byo mu bijyanye na kariyeri ya sinema ya impamvu twahisemo Kanyombya ni uko Kanyombya ni regent ni umu regent umaze igihe kinini akora ikindi Kanyombya ni umuhanga cyane bitandukanye n'uko abantu bamuzi nk'umuhanga ariko ubuhanga bwe burenze ubwo bazi Kanyombya ni umuntu ujya gukora ikintu ntago nukuvuga ngo umubwiye ngo ukora ikintu runaka we agikora neza kurushwa rukimubwiye ikindi nko kuri set Kanyombya rwose ajya kuri set rimwe bitagira irya kabiri kandi ikindi niba script yanditse ukuntu we arabiryoshya kurushaho so rero twamuhisemo kubera ko ni umuhanga cyane so ntabwo yari umuhanga mu gukina filimi cyangwa muri comedy gusa ahubwo ni umuhanga no mu buzima busanzwe mu bintu bitandukanye byinshi so rero twamuhisemo kugira ngo umuntu wakoze neza akagira ibigwi byiza tumuheshe n'agaciro mu banyarwanda ndetse no ku isi yose yego umwe mu bantu bakunda gutera urwenya na blague nyinshi cyane ku muntu wese bari kumwe izi blague ze rimwe na rimwe umuntu utamumenya ashobora kugira ngo Kanyombya ni umuntu udashobotse kuri mwebwe mu mikoranire yanyu ntabwo byabatunze imbere yuko mutangira gukorana cyangwa mwari musanzwe mubimenyereye Kanyombya ntago juste agira blague kuko ni umuntu nyine ni entertainer nyine ashimisha abantu niyo ni ukuvuga ngo ubundi Kanyombya impano ye mba mbona iri mu maraso pe ni ukuvuga ngo hari nk'ahantu bagiye gupima amaraso bakareba n'impano
babona mu maraso ya Kanyombya akabona pourcentage y'impano afite kuko Simye ko maraso de blood amaraso agira indwara yitwa nari indwara iterwa n'umusuzi iyo udasuze ukatuma maraso yandura ukajya mu myaka y'umukrobe usa no tala yanjye wisanze mu maraso nako byaba ari indwara mbi igeze mu mutima najwanye kuramenye ivuga ibindi ntabwo mu maraso yanjye arimo ubwo bumenyi ntabwo uri mu maraso yanjye uramenye ahubwo wabushyira handi mu mutwe no mu bwonko bugiye mu bwonko bwashwanyuka kuko eba mufite ukuntu kwanjye gusa muri heza mu birenge bw'imwara kereka niba mufite muntu mu mufuka mu mufuka nisawa ariko mufite mu bushake bwo gushaka amafaranga ibyo nabyemera ariko mu maraso ushyizemo ngo tala ngo mu maraso harimo tala biri mu maraso none se kanyo yarashyiri gusobanura ku impamvu baguhisemo yego kuri wowe kanyo ubona wari ukeneye abantu bagufashe cyangwa se bakugira inama mu bijyanye na sinema ntago mbakeneye ibintu byitwa ijambo gukena ndaryanga gukenera ukiriye abantu bashobora gukena oya pana gukena wari donc wabashakaga no kwifuza simbyifuza sinjya nifuza urashaka abantu nawe kuvuga ngo ukeneye nkenera umuntu se ngo amarire iki ubuse waguha umuntu ngo umuheke ku mutwe naza mugeza he agahura ku mutwe yanjye mwikore na mutwe hasi toka nawe nyene ngo nawe unamushaka nuvuga ngo rero uko bimeze hariho abantu bamwe n'abantu bafite talent bafite ubwo bumenyi n'ubushobozi abo ngabo dushobora kubashaka kugira ngo dufatanye kugira ngo tugerageze kugira ngo tugire aho tugeza ibihangano nangwa tugire aho tugeza ubumenyi muri ubwo buryo ariko rero ntabwo mbakeneye kuko njye mbona igihe nkoze akantu kanjye kandi nkakareba nkakayungurura nkakora analyze mbonamo igisubizo ese nta masezerano mwasinyane nabo twasinyane the close up yamaze kumbwira ngo twakubone isoko ako kanya mitanjya gusinya amasezerano n'abariya ba Turukiya bahita bamereza bati wowe uzaba ambasada brad ambasada wa Maxoline banyita izina rya papa Maxoline ndabwo ni sava umugabo witwa ndibagize izina rye ni directeur twabona simeruka yitwa Aziz Bayar buriya bafite amazina y'ikisilamu Aziz Abdelaziz Aziz Bayar ni ibintu nk'ibyo ngibyo Muhammad ni nawe ni umwungirizi we baremera baranshima noneho mbonera kuba papa Maxoline akaba ari uzakora publicity ya Maxoline kwamamaza Maxoline amarangi y'amazi bakaba bafite amarangi y'amavuta bakaba bafite amarangi ama produit arwanya imidite arwanya ubukonje kwa kundi ubona ikibambasi urukuta rwa konje rukazana uruhumbu rukazana ikintu kimeze nk'urubobi ibyo bintu rero ni produit bazanye bivuze ngo amasezerano yafitanye na Maxoline cyangwa yafitanye na Close Up bifite amasezerano na Maxoline bahise bamana nimero zabo bati 0788 406 nimba ashaka n'abandi babashaka kugira ngo bajye kugura amarangi hariya ku ruganda 0788 506 580 ndavuga ni sawa nzishyira muri telefone yanjye ubu turavugana bakambwira ati uzaze produce irava muri Turikiya uze izingizi none nizo uri bukorere amasezerano yo gukora iki yo kuzamamaza bitari bya bindi abantu bavuze ngo yabonye miliyoni yabonye bike izo namamaje tugirana pasenti bakahita bamereza n'aba ku ruhembe rwo kugira ngo bashakire amasoko abantu zaba de Close Up Rwanda naho bakagira icyo babona nanjye nkagira icyo mbona n'abandi dukoresha tukagira iyo tubakanyuriraho nurya wenyine bizaguhagama none abantu ngo abonye miliyoni ngo wampaye niko kuko ntari nabona bajya gusabiriza hariya mu mujyi babwire abantu bafite amayetaje ngo nibabe kuri za miliyari batanze bubaka ariya amayetaje bazajye boroha ntabwo abanyarwanda twemerewe gusabiriza ibintu by'umuco wo gusabiriza tugenda tubirwanya cyane baba mu mujyi wacu babandi bagenda washyizeho aho kugenda yiyambika akaboko kamwe kandi afite akaboko byo kubeshyabeshya ibyo turagenda tubica iyo ngeso cyane ntabwo ari n'umuco ni ingeso seri utekereza ko gukorana na Kanyombya umurebera inyungu ze ari ibintu byoroshye ya ntabwo byoroshye cyane
ariko nsubi inyuma hari ikibazo warumubajije ngo ese ufitanye amasezerano na The Close Up Rwanda ariyo company nturukamo imo managing amasezerano arahari dusanye amasezerano y'imyaka ibiri kanyo ntiwayasinye none se kuziko nayasinye urambaza iki kereka niba ushaka kuyangiza arambaza ibintu azi kugira ngo nsubiremo kabiri uze nzabona mvuga yego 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 ubundi tugera mu Rwanda arambaza ntiwayasinye abwira undi muntu yego niyahura n'umukobwa nangwa se inshuti biganye hari akuri nuza kuri SFB amaze urari bakanyombya twasinye amasezerano kanyo ntitwasinye yego ah eba nawe ugerageza ufatira umwanya uvuga uti yego narayasinye juste nuko yaravuze ku masezerano ya Max Online yonyine ariko nago twari gukorana nawe mu mwuka no mu Kigali kugira ngo ejo mutazabona umvise ibintu byigeze kuba byasaga n'abahanzi nabo bamanaginga ngo ibintu by'amacano n'ibiki ariko twegwe urukumva nawe twe dukoze mu Kigali hazabamo ibibazo uvuga ngo dufite contract habi twemeranyije na Kanyombya ko kumu providing cyangwa kumuha hari nibyo nawe ruhande rwe agomba gutanga so ngarutse ku kibazo warumbajije ku managinga ntagoriye ke kugize kuvuga ko bisa nkaho bigwe mu bisa nkaho bigwe ko ku managinga ntago ari ku magambo ntago ari mu cyuka nuko ni ibikorwa bifatika icyambere kumushakira brand nini cyane akomeza ku brandinga ndetse no kuzamura ibikorwa byiwe harimo amafilimi turi gutegura Kanyombya azaba arimo ari main actor handi muzamuhaga kabisa so no kuzamura karere akaba international kuko Kanyombya nagaza n'ubu ngubu isiramuzi ariko turashaka ko azajya gufata flight kajya nko muri Nigeria kajya mu bihugu muri Tanzania mu bindi bihugu bitandukanye kuko juste amasezerano y'imyaka ibi ngibi ntabwo ari amarangamitima namareshya abageni reka mbanze ndebe ko bariya baturikiya twabakorera nitumara gukora neza dore ko hari umwe wigeze kumbwira ndi kuza arambwira ati sinze kwibagirwa kubabwira ko iriya produit yo kurwanya imidite iri mu bwoko bubiri bumaze kugera hano dufite Maxi Film na Maxi Seal bivuga ko iriyayo nta kindi ni ukuyivanga na sima ebyiri akabido kamwe ukavanga na sima ebyiri hanyuma ugashobora kuba wakora warwanya imidite ugasiga nabwo niba utabizi ugafata abakozi ba Maxoline bakagwerekeza bakajya kwereka ukuntu bikora nangwa bakabigukorera noneho tukagira indi produit indi produit ugomba gufata y'ibido imwe ugafata iyo produit ukayivanga na powder yabo powder ni poudre na mwe niyo produit indi yitwa Maxi Maxi Seal nayo noneho ukayivanga na waterproofing produit ya poudre yitwa yanditseho waterproofing ukavanga wamara kuvanga ukabona kurwanya imidite byaba muri piscine byaba ukafata na musi ushobora gufata matera ukagira gutya ugacyaho iriya produit ugashyamo amazi ntabwo bishobora kurenga ngo bigere hehe muri matera ubu ni mu rwego rwo gukora piscine urumva ko muri piscine cyane cyane ubona ko cyane cyane ujya kubona abantu rero bagafureka bakava hasi ngo tufashe amakaro tujye gushyiraho amakaro iriya produit ugomba kuyibanzaho ugashyiraho amakaro hehe mu myaka izaza myaka uyu mwaka ni waryari nibuka niba turi mu mwaka w'ubu kuva muri uyu mwaka ugeza mu mwaka uzakurikira n'undi hehe amakaro azagira imidite ugifata umwanya utari gukina filime cyangwa utari mu kandi kazi runaka kwihugura mu bumenyi rusange ukaba wasoma nk'icyongereza ukaba wakwiga nk'ibintu runaka ukaba wasoma ibitabo none ari cyo nshaka kubaza urareba ugasanga ninjije ku buryo nkora ibi bintu ntarize nangwa afite ubumenyi bumeze gutya ntarize none se urashaka kumenya kumbaza ngo nkora amahugurwa nihugura nkora amakosi hari minerivari ngo usabye none uzajya untangira minerva ume minervari mbanze mira amafaranga none nihugure mbyanze se wantwara iki nangwa wambwira njyewe ntabwo ibyo ngiye byumbaza nshobora kugusobanurira kuko hari byinshi soma dictionnaire soma bibiliya ndasenga nkora ibintu byinshi ngomba kujya mu bitabo ngasoma ku buryo nabyo mbitoza abana banjye ibyo ngibyo rero ntabwo abaza umuntu wize ngo ese waba iyo wambaza uti waba aribagiye ibyo wize kucyumbaza ngo mbese kugira ngo ni nkore performing ndebe ko nakwihugura cyane none nihuguye se nakora iki ahubwo ndinicara n'abantu nkaganira jeunesse abakuze abasaza abakecuru tukicara tukaganira kugira ngo utazatuma umuco ute n'ubumenyi burya ubumenyi buvana hehe buvana muri sosiyete
hari ikintu manager wawe yarakomojwe cyo kuba bashaka kwambutsa imipaka ukaba umukinnyi wa filime mpuzamahanga. Ubona ari byo bintu keneye cyane ubu ngubu ku myaka yawe n'igihe umaze muri sinema? Urumva rero aho ngaho nzabanjyanywe n'abandi bantu ntati cyanyeze ariho ntabwo mfite amafaranga yo kuja ubusa indege ntakimbwiye. Je suis à Nairobi, à Tanzanie, à Bujumbura, à Burundi, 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 à Je ne sais pas si vous avez comédie. Non, non, je ne sais pas si vous avez comédie. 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 Si vous avez un maxoline, vous avez un maxoline. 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 N'ibintu birinda imidite nuvuga kuno nyine bimeze muri Maxoline ni uruganda ruri international ntago ari akaganda gato ya rwose kanyombya yasinyanye nako oya ni uruganda runini rwagutse rw'abanyaturukiya rukorera mu Rwanda so rumaze imyaka irenga itandatu rukorera mu Rwanda bashimira no kuba barinvestinze cyangwa barashoye imari mu Rwanda rero bafite amarange meza cyane kandi ahendutse aho batandukanye n'abandi bacuruza bafite amarange nuko bo amarange wasiga bagira amarange y'amazi ndetse n'ay'amavuta noneho mu bandi bagira ayo marange haba hari aho gusiga hanze n'aho gusiga mu nzu ariko twebwe muri Maxoline amarange yose niba ari ay'amazi urasiga mu nzu cyangwa hanze ariko hakaba amarange y'amavuta ari muri Maxoline amarange y'amavuta meza usiga ku cyuma ebese mukabana gutyo kuko nacyo iryo rangi rya buri y'amavuta rirwanya ruye umugesi uziko ibyuma bikomunda kugira ubukonje bwa kuba ubukonje bikagira umugesi iryo rangi ni rya amavuta rirwanya umugesi mbese nitwibanire homa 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 harya harya kanyo iyi ni contrat yakanga usinye kuva watangira sinema hariyo contrat dukora itari idafite longevity itari ndende ukaba wakikora kontra y'uwo munsi wamara gukora ukagenda bakaguhemba ukagenda nawe ugateze bakazaguhemba kontra ikabirangira uwo munsi ariko iyi ngiyi ni kontra ndende yishobora gufata amezi atandatu kugera ku mwaka. Utekereza ko bizakumarira iki kabo? Vuga ati niba iyi kontra irangiye hari ubwo bamaze kubona dukoze neza the close up iyi kampuni ya the close up yagejeje kuri Maxoline kampuni nubwo ngo nidukora neza bazatongera indi contrat donc nugukora na contrat mu buryo dukoze byiza nugukoze bese muko ni twetongera umusaruro muri Maxoline natwe tu beneficia bien sûr nubwo ngo Maxoline nabo ni umusaruriza nyine izatongera indi contrat ndende cyane hari umuntu mero kugana wewe ndamubaze se ufite izi inzozi zawe zazaza arambwira ati giye inzozi zararangiye kanyo inzozi zawe wowe ni zeze jo hazaza ntabwo nshobora kuvuga inzozi nzibwira umuntu ko sinjya ngona sinjyama ngo ngone sinarota umuntu utarota ngo agonetse ubwo nagira inzozi gute ntabwo njya ndota hari utumuntu udafite mu mutwe yazima naho njyewe ibyo nararanye n'ibyo mbafite kandi nkabyuka ibyo natekereje none nk'ibi mfite gahunda y'ejo mfite appointment ejo kwa gatatu nayitekereje ejo nzayisubira mu gitondo savo isayi niyi ntabundi kugira ngo urote burya kurota ni ibintu byo ni kwibeshya amazu umuntu urota burya nta hanakiri kanya n'ugirote ni hanaki ndota iki ndinjangwe se ngo ndafufu injangwe ni irota imbwi karota ntabwo ndota njyewe ndota iki se wifuza kwibona ute ejo hazaza ejo hazaza ibyo ntegura ahubwo kwibona ushobora kwisanga wabaye imbwa nawe wabaye umusega wabaye umucucu mukungu rwawo nayo na lefitiyo nubwo urategura ute ejo hazaza ariyo bituma ubona turi gushaka amasoko nk'isoko rya mbere twabonye rya Maxoline naryo ni ingirakamaro ariko urumva ko bafite proposal yo kuzaduteza imbere
ari uko tugaragaje ibikorwa byiza nécessairement est très évident évidemment tugomba kwikora ibikorwa byiza aka gafaransa ko ndumva ari tre ne ntukigemo ko ntakizi abanyarwanda bakene babazi igifaransa bazi icyongereza cyane kandi wewe muri abo nturi ndimo nanjye I try to go behind him noneho no bari before ngende behind noneho tukajya kureba niba ibi bintu turi gukora bizatubyara umusaruro nuko ngo niba tubonye umusaruro umusaruro tugomba kubyaza undi musaruro investigation tugakubiza gutyo ni mikorere ikoreshwa ni nubwenge umuntu yavukanye nangwa se ubwenge yize ku ishuri ni muri rwo buryo nkubwira ko ndi gutegura future yacu future ejo hazaza hari ubwo wasaga na naku ino ryacitse ngo se ejo hazaza nako nakubwira ngo indozi hazaza yacitse ku izina rya Yesu abacika ino mbabwira iki hari ibintu kanyombyara amaze kuvuga mu kanya turi kuvuga ku by'amarange ndagira ngo ngire abanyarwanda ngo ni karibu muri Max Online company basabwira amarange meza ahendutse aramba bafite amarange reka nkubwiye n'umwihariko ubugira ngo nuvuga ngo irange ryabo ry'amafaranga make cyane uryitenye na ryane rya VIP ry'amafaranga menshi kubera iki best quality ba boss mbashimira bibanze kuri karite cyane bo baravuze ati ngo duhindure karite ikindi bafite amarange arwanya ubushyuhe nibi uruzuru ryango rugashyuha abantu batiri bashyushye ni mu kingura amadirishya oya bashyamwe basigamwe irange ubu akaza aga akantu mbese kamahumbezi ugasanga inzu ifite amahumbezi urumva aba bantu atari abahanga ni ukuvuga ngo bashoye n'abashoramari n'abantu baje kugira ngo batuzanire ibintu byabo bishyashya tutazi ni ukuvuga ngo rero twasabaga kugira ngo nibuze ibi bikorwa abanyarwanda bose basure nibuze Max Online barebe kuri twavuze barebe amarangi arwanya ubushyuhe barebe ya produit irwanya imidite irwanya ubwa bukonjewe buri ku rukuta barebe amarangi yawe y'amazi n'ay'amavuta dushaka gusiga ku byuma nawe dusiga mu nzu kuri plafond no hanze kuko amarangi yose ayo marangi ubona aha ngaha bagura mu isoko hano ibarimbura buturonyi bahe ibirangi nibaringwa nibarifu nibarivu bagenda bagasiga produit kalawa birane birane bwa amarangi ariko rero hagati aho ngaho niba ubagani ugomba kuvuga uti nshobora kubababaza bakaza bakansobanurira nangwa bakagira icyo banzanira banyereka produit banyereka ibindi bindi ukaba wagenda ugakora iki ugatelefona kuri namba zabo ukatelefona kuri 0788 406 580 kanyo kuva wabaho urumva umwe w'umuntu ufatwa nk'umunyabigwi nk'uko na manager yabivuze kuva wabaho kuva ntabwo ndiho noneho kuva nabaho none ndiho ndihese ntabwo ndiho kugeza n'uyu munsi wa none wumva hari ikosa mu buzima wakoze wagusubiza inyuma wakosora ikosa kwa makosa ari menshi imana yarambabariye ntabwo nayibuka amakosa nakoze sobwe icyo nzi ko imana yagiye nakoze amakosa n'ubu nkoze ikosa nyisaba ikambabarira hanagura iby'imana yahanaguye rero sinabyibuka none se uramutse wanditse ugafata ingwa ukandika kuri tablo ukandika ku rubaho ugasiba urabyibuka ubyibuka bike ariko ibindi ukabyibagirwa ni ukuvuga ko imana igihe mbabariye bya byaha nakoze kugeza ubu ngubu nari nimugora nakoze ibyaha ari ibintu natekereje bibi ariko kubikora byari kunkoraho ariko ni ukuvuga ngo imana yambabariye nasaba imbabazi imana irabihanagura ibyo ngibyo ukabwira imana ikaguha palmares ikaguha igitabo yanditsemo ibyaha byanjye ariko ntigomba kubyandika ngo ibigumane igomba kubisiba ukayibaza ibyaha byanjye mfite kuko ntabwo nabyibuka ntabwo wabyibuka so iyi contract yawe usinyanye na Close Up Rwanda ndetse na Max Online igiye kugufasha ikanyo muri kariyeri yawe imaze kumfasha ngira ngo urebe ukuntu umeze wambaye inkweto nziza ariko ni boot irebe munsi wayibonye ntabwo igura make igura 35,000 neza ko wagira ngo ni zimwe za iyi ntabwo ari caguha apana iyi ngiyi yitwa ni Alitalia Calizatour ni Santiago ya Alitalia Calizatour ni atari urareba ipantaro nambaye ko ari nziza nuvuga ngo kontara bagusinyishije kontara basinyishije wayiguze imyenda hari n'ibindi naguze hari n'ibindi naguze nakubwiriza niba naguze matera ngubwirize nyiza ni hano nyikorere kase imyenda twarahaye urabona uyu nguyu yatabwiye kwanuza
Imana yaremye ibintu n'abantu
you are the things rero imbere imana uri ikintu uri kiremwa uri ikintu cy'imana kikiremwa uri cyo nazi rero nabo muzi ndakuzi se ngiranzi ko nanyi ndicyo nazi nanyi sinyi nizi neza kuko ntago niremye ngo nimenye cyari cyo ndicyo nazi ariko uri cyo nazi abantu ngo ndabatutse ngo nibyo byawe ndibabazaga ngo ndatukana ubuze ndabatutse ni jambo riba uri cyo ntazi no mu kirundi bavuga tsinzi uri cyo uri giki umuntu w'umuyobozi yabaje umuturage wowe uranzi jewe nje uranzi ahubwo uri cyo ntazi none se yaramuzi mwibwire kujya kumenya aho kuvuga ngo uranzi jewe urakuzi niba ukora mu mugi niba uyobora hehe niba uri gitangaza kintu ntago wakuzi uri cyo ntazi ni nakuvuga muri cyo nazi rero nako ari gitusi mu mikoranire yawe na Kanyombya yaba huzaje umujyana yaba ayandi masoko uzamushakira yaba iki birashoboka yuko kubera akazi kenshi mutajya mubona n'umwanya wo kuganira mu buzima busanzwe mu ciringe bisanzwe wumva mu myitwarire mu kuntu kose yitwara wumva bishoboka yahindura mezi oya nta kintu cyo guhindura kuko Kanyombya yarahindutse Kanyombya hindu iki nuko baya ikintu yahinduye ubu ngubu ntago ajya nk'inzoga turi mu kazi reka reka do na makofi nta nizungu na makofi nago nza hazimwe ra kukiwe na inzoga simwe inzoga turi mu kazi none yige ndanjye akazi ndazimwe ntazumwe arambeye nzi byo nzi kuko iyo ntago tubuye nk'uyu mugabo yareba ko yambaye uburineti uburineti yarahindutse uburineti bugura amafaranga 2000 mu mujyi tekereza kuba uri umuntu w'umusare wowe ukaba uri umuntu ushaka makuru ngo fite Kino TV ukabamba uburete bwa 2000 aba barunguka ntibunguka okay komeza uyu yarahindutse weda kuri 2000 yarahindutse buse nahindutse ariko ku myenda narahindutse byo ndavyemeye ona ifite myenda yo twaraguze gose muri Odiaeras design no muri peace maker kutubwira rero ibyo uko ibyo yahinduye mbere ya yarahindutse nyine ibyo byo kunywa inzoga nago mu kazi twebwe anywa inzoga ni na condition yacu ikindi ariko nta n'indi mico yarafite yindi twavuga ngo tugiye guhindura cyuko yindi kintu cyahindutse Kanyombya nago muzangira kumubona muri interview cyane nkuko mbere mwamubonaga nuvuga ngo ndavuga change ngo mugiye kumwima abantu rero kandi abantu bamukunda ibyo byo nibyo ibyo avuze nibyo nuvuga ko ibintu byo kujarajara bya make nk'indaya umuntu ati Kanyombya gwino nyabuna uzamure cene yandi uko maze kuzamura macene menshi maze kuzamura macene menshi nyo ni wana we menshi kubera kubabarira abanyarwanda ko nari mfite inshingano zo kuzamura iki kuzamura urubyiruko abenshi ni urubyiruko nta musaza nazamuye nta mukecuru nazamuye ni urubyiruko ariko ugiye kureba maze kuzamura abantu benshi byandi byo kuvuga ngo mfite 10,000 Kanyombya hanyuma gwino uzamure cene yanjye dukore interview ikiganiro oya ibyo ngibyo ni kwa mama wararaye nangwa zararaye nkuko amaguru afatana kwisha noneho niba uyafite mbwira nze nkuzamure ariko ngakwa condition no kuzamura kampuni ndi gukorera icyo bita yamamaza Maxolin umuntu nazaguhamagara afite 10 utagiye kwamamaza kampani yawe ntago uzagenda ntago nayafata ibyo nibwo abumaraya nkubwira byabindi kusuzugura umuntu kwitesha agaciro agaciro kanye ntago ari ak'ibihumbi 10 yazamureho gakeya nkunesha amagara yitwa amafaranga hanyuma ngukorere ariko kondisiyo nguhaye nuko kampani yanjye yakwitwa ngo ndi muri kampani example ndi muri kampani ikorera Kicukiro ikaba ari kampani tuvuga ya Tom transfer ya modoka ugomba kwijombamo byaba ngombwa nkabanza ngahera ku modoka yawe nyitwaye nkakwerekana indoro ya modoka tugatangira ikiganiro cyawe nkaguteza imbere cyane ikazamuka hanyuma niba uvuga uti ngewe ndakorana na Maxolin tukabanza dukahera kuri Maxolin nkaguha nimero zabo kugira ngo abantu nibayumva bagende bayigane eh kabadamu kunda modoka bagi muri Tom transfer Kanyombya ni mubi cyane Kanyombya no mugisha gukorana n'umuntu ukuruta Kanyose uri papa ntabwo nakubyaye nge mufata nka papa kuko nge ndi se wa Sylvie none se oya ntabwo nakubyaye utanzanira aho rwaserera ntabwo nakoshije umugabo wawe niba uzi kushansha ushaka kugira ngo nemeze ko ndiso kuko njyewe kuba naraguhaye umukobwa wanjye ndamu muriraho mpaka sinzi niba umushahara wawe utunga iye namwe gamayoga rero ewe icupa kuri indi nta mugabo unwa rimwe abiri nari yafite meza ya mitsingi kubera umukobwa bati none nawe kuguhiga nagomba kumenya aho unywera byaze kubera umukobwa ubona byaranywe byari Kampala ubu ni pasteur
nari ku mukwanye ntacyo yigiriranya ana kitu kabisa uri aho niko uri ana kitu ni sakintu nawe ako kasene kankubaze natwe nubwo uri kutubaza nange reka nkubaze ufite ubukwe ryari ngo tuzaguha amarange meza turutse mu bukwe nabamugoyesha ubukwe mbufite vuba ngomba kuzaba invitation muri shiti zanjye mu muryango wanjye bugomba kubona invitation mukaita mu mpamara sasa noneho kanye umva hari ukuntu atugiye kafite ubukwe mbaze mubwira kantu kanyombya sicyo banze mubwira kana buze kandi burete kuvuga nduma bine ikintu ngo banze uvuge bamwe ako kantu rero hari ukuntu iwanyu nyine urabizi mu byaro wacaho dukomoka benshi dutuye Kigali dukomoka mu byaro hari ukuntu amabata yaraboze moncherami asa nabi ugira ngo ni mu matongo nyine amabata yarashaje utuza muri Maxorine tukaguhira ngo usiga ku mabati agahita bamashyaka nyango nawe kwa muganga niyo mbona asa n'ubururu umutuku dufite yange ry'amabati agahita bamashyaka tupitupi uzajya gukora mu kizu uzakira umugeni mu kizu kitarimo abantu kidasize irangi kidagifite uruhumbu gifite imidite ubukonje ese kanye kuri abastari benshi babonye amakontara babonye amafaranga menshi mu agakontara kameze neza bahita birukanyira mu bandi bakobwa no gushaka abandi bagore wowe ubitsindute niko mubona abastari mbese bubu ngubu nango abanyu musanzwe muzi abo ngabuzi ntago ndimo niba mubonye amafaranga mukirukira mu ndaya mukabi injajwa bamwe bakaba amabandi bakankura umugi abandi baka amafaranga bakayafata bakigira karakajya nyewe ya no kujya ngo uzayaboneho biragoye afite banyirewe bayarya ese bari cyawe ni kiye cyawe utarakora kanyo icya icyo ushaka ni kihe ndavuga icyo utarakora cyo narakora none zibi none urabaza icyana narakora nubwo kuko ibya byose nabikoze ari cyo nisigaje inyuma ni cyo nyine utarakora bino nkunije jarya nkunije mu ngoto upfe unye ndabaye ari cyaje gikomeye nge ndibona ni cyo cya ariko ibindi byana nabyo ntabyo nakoze jarya ngufate mu ngoto nkunije Okay, kanyo niki wasaba rero company yawe mugiye gukorana ubu ngubu turi kugenda tugana no ku musozo mu masezerano yanyu. Thank you. Ikintu nasaba Maxoline. Ndetse na reka dore kuri The Close Up Rwanda. The Close Up Rwanda ni ukugerageza gushaka amasoko bakakomeza bakabungira amasoko, bagashaka amasoko menshi kugira ngo dukore kuko have a big experience for to the pub on the pub. On the pub. Pub. On the public, on the pub. Pourquoi la publicité? Ah, yeah. I have a big. Njyewe ndakubwira ko njyewe mfite ubumenyi bwinshi n'ubuhanga mu gukora iyamamaza publicité. Ah, voilà. Nuko nje kubivuga mu cyongereza ariko gasika cyane. Nubwo ngo rero nabo nkabwira The Close Up bashaka uburyo bwose bashaka amasoko menshi dukore kugira ngo twiteze imbere economically mu rwego rw'amafaranga kuko without money without wife without money without house without money without any everything ibintu byinshi udafite amafaranga you are kabwira we are mbuga gusa you are msense none rero kanyombya ni umuhanga tansi ibaza igifaransa aza akabazi n'icyongereza noneho anazi n'igiswahili noneho nkaba nshaka kugera kuri Maxorine Maxorine ni tugomba gukora uko dushoboye kose ikakira ibikorwa twakoze igayungura igakora analyse hanyuma ikazatuye iki certificate certifika yuko twakoze neza kugira ngo natwe tugire morale yo kugira ngo dukomezanye niyamamaza ry'amarangi ya Maxorine y'amaproduit ya Maxorine y'ibintu biri kuza bya Maxorine byose akaba ari mu nshingano zacu tubikora neza nabo badushimira kuko igihe udashimiwe nta morale ugire wo gukora agaki kagiye inyuma ariko kurya ubayinjajwa arareba agasimba kari ku mupira wawe nakumbwira ko imipira yambara abantu baragira intama i Burayi urumva se akazi kawe nibiva ku giti nubwo ko imipira iragira yambara abantu baragira intama i Burayi inkwavu ikindi imbeba ko bari amarangi ya Maxorine ikorera mu gihugu hose I Kigali ikorera Kimironko ifatanye kutubwira ikorera no kugira ikintu bwira usaba kanyombya ndetse n'abakunda tugana ku musoro kambanze mbabwira aho Maxorine amaduka yayo ikorera icya mbere Maxorine ikorera mu cyanya cyahariwe inganda imasoro aho bita free zone icyo ni icya mbere
icyaka bifite amaduka atandukanye mu mujyi wa Kigali harimo Kimironko harimo Kumuhima harimo Nyabugogo harimo umva ni henshi cyane ikajyana no mu ntara za Rusizi za Bugesera za hose ikindi ni batugane tubaranguza amarangi ku giciro gito bashinga bashyira mu makenkari yabo cyangwa bashinge amarangi kuyacuruza amakenkari tuzaborohereza tubagereze aho ari kandi tubere ku giciro gitoya ikindi nasaba abanyarwanda tugerageze dusirimuke nago usirimuka ari ibintu bihenze kuba wagurira irangi ritageze no mu 2020 ritahageze ugasa neza inzu yawe igasa neza amarangi amaxe ntago yakoraho ngo yandure arozwe yo nyine ubona haje akantu rayoze ibya karusho rero nuko bafite amarangi akozwe muri design ni bishushanyo iryo rangi kuri design ishushanyije ukagira ngo nitafari bagiye bagerekeranye ibyo bintu ni bitangaza nanjye nabirebye ndareba ndavuga nti sibye ko ntabikora mu nzi wanjye ariko amazu yiterambere amazu y'amagorofa amasale ku mafaranga bakoye wakuzemo inzu wa mugani ugashyiramo amarangi oya utazantera ushobora gusanga babanye imiryango uramenye da nta nzu mfite mbabarira hari usibye ko hari umuntu wambwiye ngo azangurira inzu ariko rero nta nzu mfite ariko kuki mushaka kumenya ibintu byose by'umuntu mwe mushaka kwinjirira umuntu cyane mu buzima agura inzu agura imodoka aragenda n'amaguru abanyarwanda wowe ugenda ubona n'umuntu agenda n'amaguru ngo dore kanyombya aragenda n'amaguru kubera iki se ugenda n'amaguru na imana amaye wowe se ugendesha inkokora shinga inkokora kuko amaguru yakunaniye ugendesha inkokora nangu shinga umutwe hasi ndakunze kugenda n'amaguru agendesha nangu ugendesha akabuno hasi byo sizi ukuntu bameze kase ibikindi twabwira bira ni nkawe akakubwiye ngo kanyombya afite amafaranga ariko ari kugenda n'amaguru nonese ngende niruka nk'umusazi ngo ndakora sport kase ikintu nshaka gusaba abashoramari abafite inganda amahoteli n'ibigo bikomeye niwe investinge mu mpano z'abanyarwanda kuko zihari zikomeye we investinge muri kanyombya kanyombino kuko ni umu regent ni umuntu ukunzwe n'abakuru abato batugane muri the close up rwanda tupange ikintu twakorana kugira ngo kanyombya bakorere akazi harya nimero za the close up rwanda twazibona dute nimero za the close up rwanda arizo nange wambonaho ni 0788 zimwe utajya witaba 74 akazi amubariye eh afite ingeso yo kutitaba urabizi afite telefone niba kandi afite umugabo ufite amafaranga n'imodoka sinzi mpamvu amufite igitelefone nk'iki ngiye gitunze ngaho uvuga izo nimero okay noneho mubuze kwa nimero nange nitaba eh burya narinzi ko ari njye umuzi ngenyine abantu bose bamuzi muri icyo gitelefone umuntu w'umugore w'umugabo kandi yakoze ubukwe ejo bundi ajya kwambikwa na nuza na amaze imyaka ine n'ubatse na Odila imyaka ine ni myinshi so rero muvuze ko nimero ntajya nyitaba ukereka mfite kuyivuga ariko WhatsApp niyo mbonekaho cyane na Instagram kuri Instagram ni Selinera Patrone cyangwa Ufuronga the Close Up Rwanda nimero za telefoni zanjye 0788 9 8 87 8 7 none ko yakuvuze ko ntajya nitaba ariko nditaba izo zashenye zibuye none kamvuga iya WhatsApp kuko niho mbonekaho cyane WhatsApp aho ngaho niho uzanye ikintu ukeneye kanyombya ukeneye 0 7 2 2 9 7 9 8 50 0 7 2 2 9 8 50 ubwo ngubwo ubuge ni Tigo The close up bwana tugapanga akazi. Bitigo ni yindi ya India ya Airtel. Oh, ni Airtel sha. Ariko. Yeah, that is it. Hey. Okay, thank you very much. We finish our conversation, our meeting, but you are going to see another time, another day. Let us go. The promise is the promise. Kanyombya abwira n'abantu gukomeza gukora subscribe kuri Max TV. I say I want to say for our people, the Rwandans and behind our country. If you want to take the Karawa the paint, go to found in Maxurin on our defense shops. They are at Masoro. Ibyo urubanje ngo ni ngomereza sha ya badusangano yatangaje nkuko nabivuze ku Muhima mu mugi ndetse na Kimironko aho kanyubwira abantu bakore subscribe kuri Max TV rwose ni ukuvuga ngo rero Max TV urumva ko byose ari Max Orini Max TV ariko nimwongere kuvuga ngo ni Penicilline nangwa Celine utazajya utwebwe ni njye ugomba guhitaho ukanshaka ukavuga uti ndashaka gukora Max
TV Maxolin ubwo ngo niwe tuzadukoresha buri gihe kabisa ariko nubaza amafaranga menshi kugwa nka bitanu bya transport gusa ubwo rero babona Max TV mushaka kuba muna ko ari umuhanga cyane kandi ari umwana mwiza akaba afite kenoye mushaka kura subscribe mugasubscribe binga mukamukorera na link mukajya gukora share mugakora na comment mukanga yangewe mukagora na link na like urumva se njye mukanga yanangwa mukashima niko bimeze nangwa mugashima cheno uburyo ikoreramo ibyo ngibyo nkaba mbabwiye nti bye bye rero tuzasubira ubutaha bye okay rega mashimire cyane nshimire kanyomya ndetse na Serene bemeye kuganira natwe of course kasi episode that's my name kabu.